murakoze cyane no gushima Imana ku bw'uyu mwanya mu byukuri cyane ko mumbajije iki kibazo bihorana na anniversaire y'imyaka 25 ni imyaka myiza ni imyaka myinshi ni imyaka itari na myinshi cyane aho umwana wavutse ufite imyaka 25 ari umusore cyangwa inkumi icyo gihe abamaze kugera aho agera ariko atangiye no kugaragaza ibigwi kuko ni imyaka ubundi umuntu wakuze akareba neza batangiye no kugira umusaruro ku babyeyi no ku gihugu ndetse no ku itorero nicyo rero mfatiye aho korari Integuza ivuka ndayibuka itangira ndayireba abantu bayiratangiye bose bamwe twarakoranaga muri biro nanjye aribwo ndimo gutangira akazi bayitangira mu by'ukuri izisanga ndimo korari ariko batangirana umuvuduko batangirana imbaraga batangirana ubushake batangirana ishyaka batangirana ikintu ubona kirimo umwuka wo gukunda Imana ariko no kwikundisha abantu turashima Imana rero ko yabanye nabo mu by'ukuri kugira ngo abantu bazagere ku myaka 25 bagikomeje bisaba ko bigaragaza ko bagizemo imbaraga n'umuhati ariko n'Imana ikaba yarabanye nabo turashima Imana rero batangiranye nayo nabonye harimo hariho abanyamuryango batangiranye nayo bakiri kumwe nayo n'abandi bagiye baza mu bagiye baza hari abashyingiwe hari abafite indi mirimo hirya no hino hari abakuze turashima bakomeje kujyamo kuko bakomeje gukora umurimo w'Imana kandi bikaba bigituma n'umurimo ukomeza bityo rero bigatuma ushobora no kwemeza yuko iyi myaka 25 bamaze imirimo yagiriye akamaro itorero mu buryo bwose murabizi ubundi kuririmba nabyo ni umwe mu mihamagaro yo gukorera Imana yihariye cyane ko bisaba umuntu kugira ibyo asiga bisaba umuntu kwitanga bisaba umuntu gukoresha Imana afite abantu rero mu gihe babayeho bagiye mu by'ukuri babona umwanya wo kurepeta babona umwanya wo kwiga babona umwanya wo gukora akazi ka leta babona umwanya ndetse bagiye banagaragaza kimwe n'andi makorari ariko bakagira uruhare mu gutegura urusengero bakagira uruhare cyane cyane mu kuvuga ubutumwa bwabo bwagiye bufasha abantu benshi by'umwihariko bigafasha bikaba byarafashije itorero mu buryo bwo kuvuga ubutumwa no gushimangira ibyo tuvuga bikanafasha mu buriya bifasha mu gihe cyo mu rusengero iyo korari yajemo igahimbaza abantu baba bafite uko bategereje kumva ubutumwa burimo bategereje kureba n'abantu rero turabashimira cyane ibyo bigatuma dukomeza no kubashishikariza mu by'ukuri kuko umurimo w'uburirimbyi bakoze mu myaka 25 ubutumwa bwaravuzwe bigatuma natwe tubona aho dufatira ariko tukanabashimira ko bagize kwihangana burya mu buzima habamo ibigeragezo habamo ibibazo hose ku isi ari amakorari hose ku isi ari aya matorero yandi abyina indirimbo zo hanze hazamo ibigeragezo hazamo kugira ibicantege hazamo kugira ibikomeza rero turanabashimira ko muri uru rugendo birashoboka ko nabo bagiye bahura n'ibibaca intege bagahura n'ibigenda bibabangamira ariko kuba bakiriho indirimbo zabo hari volume ya mbere ya kabiri byagiye byubaka itorero ariko bakubakwa n'itorero n'ubuhamya bwa benshi mu baririmbyi barimo bigatuma biba intangarugero uyu munsi natwe tukaba tubyubakiyeho turabashimira rero kandi tubashyigikira kugira ngo hamwe no gusenga hamwe n'ubundi bufasha n'ubujyanama k'umusanzu baduha mu kuvuga ubutumwa umusanzu baduha mu kubaka itorero turazirikana ko bagiye bagira uruhare mu gutanga amaturo yo kuri Noheli bakagira uruhare mu gutanga imisanzu yubaka bimwe mu bikorwa remezo by'itorero hirya no hino n'ibitekerezo byabo byiza harimo abagabo n'abagore batanga ibitekerezo byiza turajya gukomeza kubasengera no kubashyigikira kugira ngo dufatanye umurimo w'Imana Imana ibahe umugisha.